Nongeye kwirirwa mbanje kubasuhuza, ni Nizzo Polo muri kumwe ubasuhuza. Muri episode yabanje nabigishije uburyo tukorera amafaranga dukoresheje application zo muri telefone. Hari application ndimo ndababwira ubu nkomeje nyibasobanura kuko ino application ni umuti uzayikoreramo amafaranga, uzakomeza uyikoreramo amafaranga ntabwo iteganya no kurangira vuba. Ahangaha rero abantu babonye video yabanje, ndizera neza yuko mwabashije kudownloading application mukayinstala. Harimo abantu bayinstaye bimwe na bimwe birabananira, ariko ahangaha ngiye kubereka ukuntu bakora task. Ndabereka amatask agenda aza kuko hari raundi eshanu zizamo amatask. Ngiye kubereka raundi ya mbere nkoremo task imwe muri izo raundi, n'izindi tasika nzagenda nzibereka uko video zigenda zikurikirana. Ndagenda mbereka amatasika kandi ndabizi neza ko muzarushaho gusobanukirwa. Muri izo raundi eshanu imwe muri izo, raundi ya mbere ifite n'ibindi bikurikira: vacation, community cleanliness, internet cafe, grief and mulu, bridge and ATM. Ayo ngayo yose ni amasaha ziziraho. Bivuga ngo nimba wabonye ko watangije vacation, ubwo umenya ko ari amasaha yose uza gufata survey ukaza kuzikora. Nkuko ngiye kubasobanura ukuntu bakora survey, dukomeza tureba. Reka dutangire mbereka ukuntu usavinga task. Ese ni gute usavinga task? Ese bigenda bite? Ibyo byose uraza kubibona muri ino video. Kwibutsa ko ugomba gukanda subscribe kugira ngo n'izindi video uzajye ubasha kuzibona kugiye, kuko rimwe na rimwe iyo urindire ngo urabona link muri groupe, hari igihe ubona video ukerewe kandi yari igufitiye umumaro. Iyo ukoze subscribe ugakanda na hari akunzogera, biba byiza ko ubasha guhita ubona video zindi dushyizeho ku gihe. Reka dutangire. Nk'uko namwe mumaze kubyiyumvira, murabona ko alamu irasonye. Ino raundi vocation training yancitse, ariko community cleanliness niyo alamu yayo isonye. Ubu icyo ngiye gukora ni ugushyira akaboko nkakora icyo bita refresh, nkajya nzamura nkamanura, nkajya nzamura nkamanura mpaka saa moya n'igice zuzuye ira community cleanliness igahitiza, then nkagira gute nkayisaving. Umva ko ugomba kuba uri maso, nimba alamu isonye ukajya hari kuri locate, ukajya ushyira akaboko hejuru muri screen yawe ugakurura amano kumera nk'uri gukora refresh cyangwa reload, icyo gihe ugomba kuba uri kuri network. Ahangaha tugiye kurebera hamwe ukuntu bigenda. Nandi mo ndareloading iraje nyikanzeho, njya kuri save for later, nje kuri save. Ujya kuri save for later ugahita ujya kuri save kugira ngo uze kuyikora muri ano masaha arenga iminota 59 baba bayigwaye kugira ngo uze gukoramo iyo task. Umva ko ni ibintu ugomba kugira gute kuba waramenye ino task tugiye kuyisaving. Ok, buriya ibaye saved. Kugira ngo ubone ko ibaye saved, ujya hari ahantu hirya hari handitse ngo to do ugahita uyibona. Buriya niyo yonyine maze gusavinga kuko iya mbere yo yancitse. Reka tuyikore ubashe kureba ukuntu bakora survey. Kuyikora nyine nta kindi ukora ni uko icyo gihe uyikandaho. So icyo gihe nyine iyo ugiye kuyikora gukora survey, nta kindi nyine hari hejuru uhita uyikandaho ugakurikiza amabwiriza. So reka tubanze dukupe internet gakeya tuyikore offline, kuko n'ubundi uba wemerewe kuyikora offline iyo wavanyeho internet. Nta kibazo rwose, ni ibintu biba byoroshye cyane. So hara tuyikandaho tukaza kuri start now. Urumva ko nyine tugiye kuyikora. No, urabanza ugasoma hari hejuru the following task will ask you to identify community condition, ugasoma task you will ask a photo. Bira byose nibyo bakubaza gukora nyine photo nyine ukarecording location, then ugasubiza n'ibibazo. None hano hantu bakwereka urugero rwa community cleanliness. Reka dushyire internet gato urebe. So zino ngero baba bagiye kuguha ahangaha ushobora gukandaho ukazizuminga kugira ngo urebe ukuntu biba bimeze. Community cleanliness iba imeze gute? So nkangorona hari imyanda, hari ibintu by'indabo n'utundi tw'uducupa bateye hari hasi turiya turabangamye, udufotoye amafaranga bayagura kuko ni ikintu cyose kibangamiye ahantu. Nimba ari ibintu biri ku rukuta genda nk'abana bagiye bagashwataho nk'ibintu bakandika nko ku rugi nk'iki, biriya bintu bibangamye igihe ukabifotora
community kinini ra inresi barayiguha rwose nta kibazo ra nkabira bari kurekana hari kugiye kutabitagaragara so kanda okay nangana none ushaka gukanda okay kuko kwigusoma bira nabwo ntago bivuze none tugeze hano hano hari leta not enough hano ubone hari leta ziri nk'ahantu zanditse zitagaragara ushaka kuhafatira nta kibazo that the WC broken glasses hano hari ibigarasi byamenetse vandalism example graffiti pest and human waste ibi byose arabona imyanda nyina hano abantu bashize nk'umwanda yendana inyamaswa zakize umwanda wazo ushaka kubafotora none graffiti graffiti ni ibintu nabyo byange nakubwiye biri kugira kutabibangamye hano barashushanyije nk'ibintu haba ku rugi habantu hose ibyo byose byose wabita kwebwe hano rero tugiye kwitiramo icyo bita graffiti ura graffiti njye kintu cyoro kinyi mbara ho murugi wawe ushaka kugenda ukafata nk'ikara n'imbwa mujya mucana kumbabura ukagenda ukafata nk'ahantu nko kurugi cyangwa andi hantu gata ushwaratura nk'ibintu ushushanya nk'ikintu utuntu kurugi ugahita ubifotora arigize n'undi kongera ugafata amazi ukahoza nta kibazo icyo gihe ayo barayaguha rwose icyo tugiye gukora rero tugiye gutekinga foto mu bigo bwo gufata ifoto rero ahanga ugomba kuba careful ugomba kutegera ikintu giye gufotora cyane kuko ntukegera cyane biraba ari ikibazo sigamo nka metero 5 byibuze cyangwa enye ntukegere none umara gufotora ifoto ukemeza hano hakazamo rino jambo ngo photo is blue iri nturamo kuri submit nzijemo photo is blue nta amafaranga bazagwa icyo giye barate barijectinga direct urakora icyo bita retake retake nukongera gufotora indi foto kuko nusubmitting ifoto iri blue ntabwo rwose bari bwemere tugiye kongera dufate indi foto turebe none nayo nitumara kuyifata so ahanga ntabwo tugiye kuvivura turebe ko batubwira gusa mbibutsa ko nayo ibaye blue ubwo tugiye gufata indi mbibutsa ko ntabwo ndi gufotora nta ibyo ndi gufotora ndimo ndaberekana ngo ndimo ndakora survey kuko ntabwo ino ari kinini resi nge ndimo ndaberekana nyine tugiye kongera dufate indi foto nanone indi nafata nayo ntiza kuba blue urumva ko ntago twayi submitting urabona nayo ibaye blue turaritaking kuri taking nyine nimba ubwo hajye uba wegereye ikintu wagize too close hari igihe telefone yawe itagaragara yenda ngibigaragaza amashusho ibyo byose bishaka gutuma survey batayene so turashaka nyine ikintu tubona ahantu hari ifoto iri bwaze itari blue okay nkanga turayemeje tugiye kwemeza ifoto so ifoto ntago ije ari blue ayingiyo nta kibazo cyo dukora turakanda next kuko ifoto twamaze kubona yuko itari blue ariko nkwibutsa ko ugomba gukora subscribe ugakanda no kunzegera so location turakanda hano handitse record location location ni kugira ngo barebe aha hantu niba located urakanda next ariko nkwibutsa ko telefone yawe nimba idafunguye GPS rwose nta survey nimwe uzabona kuko yenda hano urabona GPS yanjye location iri on iyo kano kantu k'ubururu ibiri on nawe jya muri telefone yawe making sure ko location iri on nimba location itari on na survey uri bwabone so ubwo nimba bakoze location urakanda next hano uragenda uhitamo nyine nimba iri community not yenda hano reka duhitemo I don't know kuko ntabwo tuzi ibyo ari community member yenda reka tuba ariyo duhitamo hano inyuma ubundi ugomba kugisoma ukamenya ibyo ugiye gusubiza ni igipana kugenda wirukanka ese urabona hari safe and safe nawe urahitamo icyo ushaka wibutsa gukanda subscribe kandi no kunzogera kugira ngo n'ibindi byose bigiye kuza uzajya ubibona hano twagakwiye kutadukora submit ariko ntabwo na submit ka task nabanyihombye ndimo ndabigisha hano ariko wowe ntubisoza uzahita ukora submit njye ntabwo submit nze kuko ntabwo ndimo ndakora task so ngo yezo iyo nza kuba nyisubmitinze ari gutiza hano muri completed ariko kuko ntayikoze iraguma hariye unakora ni ibintu byoroshye cyane gukora task ni ibintu byoroshye cyane ubu ngubu haraza kuza kuko namaze kwereka amatask ari buze yari kuza kuri no round ya mbere izi nizo task zo kuri round ya mbere nk'uko nabibasobanuriye tugitangira video kandi nabamenyesheje ko nzabagezaho round 5 izi round niko buri gihe ukorera amafaranga nk'uko nimba izi ngizi bagwaye task survey zigera muri 6 urumva nimba buri survey ari 240 hari n'igihumbi kirenga buri munsi ugiye uzi kubasha kuzikora zose
wabona amafaranga menshi kandi ugomba kuzikora bitewe nuko wamenya amasaha ziziraho. Iyo hajeho ijeho buri saha cyagiye wabashe kuyimenya urayisevinga. Niyo mpamvu ngira ngo nkubwire ngo kanda subscribe ukande ku nzogera kugira ngo izindi taska cyangwa se izindi raundi ninzibabwira uzabashe kuzibona. Kandi wandike muri komantere ikibazo wahuye nacyo tureta tugufasha byihuse cyane nawe ubashe kubyaza umusaruro smartphone yawe nta gishoro bigusabye. Bye bye.